Imaze yakunzanye gatoya, tumanze twakumva ukuntu Niko kameze waraye. Shumi. Kamwe ni 1000. Bruh. Ngo shiramo shiramo shiramo. Rekera rekera. Kabiri. Zana kabiri. Unareko akongeza. Ariko mwana igihe twagendeye njye nana. Reba igihe umuntu yagiye nta mafaranga ari gukorera, ubundi twashatse ibintu by'akazi dukora. Sibyo? Igihe twagendeye nanarambiwe nanjye si ibintu byo gukura, ubundi uri kumbwira ibintu by'akazi uragira tuzakora ibintu byerekeranye n'ibihe. Twashatse nk'ahantu tujya tukabatekera nk'umutwe, tukabatera ubwoba bakaduha ibice. Tugende twigize ba mudugudu. None se ubwo ngubwo hagenda twigeze ba mudugudu. Wa mwana we, uru Rwanda wagiramo umuyobozi ntibaguce umutwe. Nta kibazo, ahubwo wowe ngiye kukubwira ati tugiye gukina, tugiye kugenda dute, hari abahamba duturanye bankura umutwe, tugiye kugenda tubatere ubwoba, tubabwire turi abayobozi, ahubwo tunabahata igiti cyinshi cyane tubatere ubwoba. Iyo diri urumva itari buryo. Undi nyine ubwo ngubwo twakinnye. Apostle, we hear of this. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Aha. Ndabafashe ndabafasha. Wababonye? Wababonye? Sha, ndabafashe urumva rurivugishwa gutya we. Rwana twe turi abayobozi. Twe turi abayobozi. Iki kibazo turakikemura. Harimo n'indi banki. Oya wivuga byinshi, iki kibazo njye ndakikemura. Uranywera itabi imbere ndi umuyobozi. Bwira vuba komanyuka. Nta kibazo. Bwira nawe. Abantu bari batumenyereye. Ariko iki kintu ndi mudugudu. Uretse mpamagara inzego kibagaragaza ko muri abayobozi. Njye ndi umuyobozi. Uri kumva? Ibyo by'ubimenye. Byageze. Ubwo mwe muri kumwe. Uretse mu You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Twiturije. Ariko se aba bantu Arari murindi, arari mirindi. bagiye guhamagara ku nzego nkuru. Bazane pandagare abatware. Ubundi mwebwe muri zihe nzego z'ubuyobozi? Ubundi mwebwe. Njye ndi umuyobozi. Muri ngabande buri. Abo musangira ni abahe? Oya. Abo musangira itabi ni abahe? Mwe mutwinjire mu gisagara cyacu, nta muzi ibintu biba biri kubera. Noneho ubwo muzi ko iki gihugu kirinze kitagira abayobozi. Muri n'abajinga ariko. Ibintu twabikubise. Ibintu binywa itabi. Niba mwinjira amabosi, mwese U Rwanda rwabamo abantu banywa itabi. Abantu b'urubyiruko kamembe. Aba nibo Rwanda. Imbaraga z'igihugu. None bari kwinywera itabi. None ubu ngubu u Rwanda ruzasigara. Murimo muriyangiza nta n'isoni. Igisirikare kizajyamo bande. Nimba muri n'abayobozi mutubabarire abayobozi. Ibikorwa igihe umuntu aba yabipfuye. Ibi bisatsi. Ko nta mukasi wagendanye. Sha nawe. Bihamba tugende. Ibi bintu binywa itabi. I want problems always. Akantu keza se nyine nanjye nibyumve nishimye. Akantu nyine tubikora gute? Tuvugana ko tubikora gute? Muranga abantu b'abayobozi. Tubikora gute? Nose nuko nta kintu ndi kumva. Wowe wowe Sinzi mwavuganye se. Si ubu mwaba mutumariye. Namwe rero mwababigize no kugura umuntu buriya. Oya, ariko namwe tubafatiye mu makosa. You think say they wise. Ibintu bihanitse. You are a mumu man. Ariko ninongera kubafata noneho ntabwo nzaborohera. Ese wongeye urabinywa kandi nababujije have. Ahubwo ntimuzongere kubinywa. Bya bitabi byiza. N'ibintu bari byiza. Aha tujye kubitwika. Oya nakuru ibi ngibi turabijyana turabitwikira ku kagari. Aha gusa urabitwika utazi. Oya bari. Ariko se ko badukoze mu ntoki wowe? Okay, sawa rero mbababwira, urumva? Noneho Ari urabona abayobozi bacu. Muzongere. Muzongere ninongera Nsubira kubafata. cyane iyo ako se ntabwo muri kubyumva wewe. Nsubira cyane iyo. Mufate gutya. You think say they wise? You are a mumu man. Mwe mugize gutya tuzasubira. Have se habiri tugiye kubikora. Ibicucu gusa. Nta bicucu. Mbaze mwana. Ubu aya ngahe se? Ako se ushaka Reka ari ibintu byatangiye nyine. Ako nari nabikubwiye, ubonye ziriya gahunda uburyo zimeze. Ingenzi guteka imitwe ntasobo twari kubwirirwa. Izi buri nazo turazigurisha. Ajya ubu kamwe ni senkisa. Ni senyisa nyine. Turebe amafaranga nyine agiye niyo nishakira. Ako se katurebe rero tugiye kuyagabana. Oya wewe ubu Hano se. No, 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 no.